Umukobwa wanjye rega nta mpamvu yo kumuvunisha. Umukobwa na se. Nk'uko nabibabwiye, naberetse umufasha uzaba ari kumfasha muri iyi minsi. None ndi kubona amasaha arimo arakura. Nanjye twamwishimiye. Amasaha ngenda ndabona arimo arakura ku kazi, ndabona nkenewe cyane, amasaha yageze nanjye gusubira ku kazi. Mwishimye se? Cyane. Twamwishimiye. Mubonye mubona nta kibazo. Rwose ntari. Aha. Nabonye ameze nk'umuntu witonda. Aritonda, uyu ni umukobwa mwiza namuhisemo, ni Imana yamumitiyemo. Ubwo rero niyo mpamvu narimo ndababwira ngo amasaha arakuze kugira ngo nsubire ku kazi, mwebwe murasigara muganira. Abuze uri buze gutakara ibitumye tuganire. Igihe cyari cyiza kabisa. Ni byiza ibyo, ndataha kare, ni byiza. Chérie, rero ndabona amasaha akuze, ese kutariye? Ntabwo wariye nawe, byagenze gute? Amasaha arakuze, nshaka kugira ngo usubire ku kazi hakiri kare, Kabisa. mbone n'amasaha ndi buze kugarukiraho. Ntabwo igihe ni igisazi. Abana murakundana, oya nibyo, mugera atamukundana gutyo, urukundo ni rwiza. Wiri. Karame, karame. Nimba imutamitse nanjye ndavuga tuba abana gutamitsa. Oya, nawe igihe cyawe kizagerwaho, mwana wawe, igihe kizagerwaho nawe uzatamike umu chérie wawe. Muri ubwo rero musigare muganira hano mu rugo, wisanzure, nawe uri umwana mu rugo, nta kibazo. Kabisa. Na mama muramudusigana se? Oya, uko reka turabiganiraho, akabaha impanuro, mbese akabitaho mu buryo bwose bushoboka. Twari guhinduka. Nawe Richard, urabona ko umaze gukura. Ngenda afata agatanu kandi. Umaze gukura, umaze kuba umuntu mukuru. Byo gutaha amajoro ntabwo ari byiza muri uru rugo, ubu byahindutse kuko hajemo umuntu mushyashya mugiye kujya mugana nyine, mukamubaza ikintu nawe akababwira. Ni ukujya mutaha kare, ibyawe na Wiri byo kugenda mugataha nijoro mwakoze agakungu. Aha turi gukosora dada. Ibyo bintu mugomba kubihagarika. Uri kumva mu? Ndakumva, papa. Kandi nizere ko mama wanyu se hari ikibazo murabona turi sawa? Reka da, twamwishimiye, twamukunze tukimubona. Chérie, urabibona ute se? Urabona ute bano bana? Urababona ute ko umuryango, urabona ko ari umuryango mugari kandi ni umuryango mwiza? Umuryango Nta ujemo kibazo neza. cyabo. Ndizera tuzamerana neza, sibyo ra? Ngana umutima mubi kabisa. Njye nakwishimiye bakinyereka ifoto yawe rwose. Nawe sha nawe. Tuzamerana None se neza nta Sima. kibazo. Ubu wishimiye umuntu ukibona ifoto? Cyane. Hey, cyane byiza, aba bana bitwara neza pe, bitwara neza, ndakeka namwe muzabana neza, muzamufate nka mama wanyu. Afite imodoka twagira ngo yagiye agenda za Nyakarira hose akandagira mu byondo, sinukumi n'ubundi nzaza nanjye rwose nzikuba n'ubundi amemba neza, dore kanateye neza. Ndiwe twaragiye tuzigaragambya, none ibyo kutuzanira ibikweto bigana gutya byinshi cyane, ukagira ngo ni twebwe tuba twagenewe. Nanjye nzagura ibyanjye sha, ngire igipangu, bajye baza abakobwa beza, ku buryo bajyaga bazamenya ko ndi umukozi wa original, bakajya bampa 100,000, abakire b'imwe iyo bajyaga bampa 105,000, We bajyaga. ku buryo noneho nta muzayakumbwira karaka kose ntabwo. Umuntu aba yakubwira ngo urukundo. Ndahaguruka, ntabwo uhaguruka. Ntabwo. Izo nkweto wazihereye angahe? Nari ndi kuvuga ko ndibuze gutunganya nkanagufura imyenda bogisa, nari munsi nanagufura n'amaseri. Bogisani ufuha bogisani. Yawe. Kabiri kangahe wifuza peti? Kandi usigaye byose ndabifura none ndabyemeye. Reba, reba, reba do. Iri cupa neza nyiryari siryo nshyiramo ubuki, aya mazi sinjye wayishyiriyemo. Ntabwo nabyemeye. Ngo yirukanka sha, aya mazi sinjye wayishyiriyemo. Yageze ujye kuyamena rwose. Oza, akira, fata, reba ukuntu umufuniko usa. Aya mazi nasizemo ryari? Ntabwo nzongera. Aya mazi nasizemo ryari? Ntabwo uvuga noneho nkakumarira, urumva akahita. Akira, ngiye kuzana ibintu turateza umukiriya, ngaruke nsanga urabura ukora iki? Umukozi w'inkweto. Ye bangwe, uraba ukiri ko? Ndajya guteka. Uvuze neza aho ngaho. Inteko. Izo nkweto ni genda uteke akantu k'agaceri n'agafiriti ku ruhande. Urebe n'ifi muri firigo, sibyo? Sawa, ndaje. Ariko sha, uwo musatsi wo wigeho, nukomanda ukata bitanu. Ndabambaza ikirere nkurushya bankubise. Buriya nanjye umunsi nzamucunga, bamushyiramo ibiryo byinshi, umunyu bashyiramo ibiro 2 by'umunyu, nawe akarya kumva ukuntu bimeze. Uretse uzagaruke sha, nzakumena umutwe nanjye witonze. Yakabuye kubura nuko agize Imana, nanjye buriya mbajya mfashe leta y'amusuka mu karitansi, mugihe no mu karitansi sinzabimenya uko nzabigukorera. Umva akazi nkubwire, uri kunyumva neza? Mbwira iki se? Nsigaye mvuga umaze kubyimba, umaze kwigarurira urugo, nsigaye mvuga nawe akavuga. Wowe se uri iki? Jya umenya ko hano ari iwacu wahansanze, urumva? Uri kunyumva? Nimba ari iwanyu wagiye uzagenda ugahanze. Uri kuturaye amatwi, uri kunyumva? Mbabarira w'inkoraho. Nibyo nakubwira. Mpamagariye cyangwa Ubundi waje hano udukurikiye imitungo, kwawe dukurikiye amafaranga, kusa nka reba ku munsi wagira ngo uri buri munsi ujya mayoneze breba ukisiga ukagira ute ukoga, ariko ntusa neza be namba. Wasoje kuvuga? Wagira ngo baraguta. Nagize nte? Warangije kuvuga? Waretse kunzamura isukari. Nyine warangije kuvuga ibyo uvuga ngo nanjye mvuga ibyanjye. Waretse kavuze idebe, waretse kunzamura isukari. Njyewe mbonye midebe. Reka nze nkubwize ukuri. Wamvugishe se niba ndidebe ahubwo. Siko kuko aka kanya uje amezi 3 umaze muri uru rugo umaze kumva wabyimbye urugo narwigaruriye, warusohoka umeze nabi bro. Nta kibazo. Aha, ibyo ni bibiri ugiye kugenderaho. Kutuza ugaca bugufi, nakubwira ngo ca ukahaca, nakubwira ngo ukora iki ukagikora. Turi igiki se wowe kubyiza ntegeka ibyo nkora? Batse ko nzamura isukari. Asa nta nubwo basabana ko bakunda inyuko. Asha mama hari ndahazi. Aho namusize ndahazi. Urumva? Uri mama wandi wowe. Wowe mama wanjye ubusoje utamuka ugatira mwana wanjye bakabyemera no kuntu usa. Ndiko nyine wowe urimo urabyumva. Wabitambuka ti mfite abana beza. Icyo ni icya mbere, icya kabiri se ni igitsina umuhungu. Icya kabiri ni iki? Azongera. Nongera icyo ari. Icyo ni icya mbere nakubwiye. Cyo kunyubaha ugakora icyo nkubwiye. Icya kabiri. Nzakuba ariko ndo uri igiki. Wowe waranshatse kurya nkubaha. Icya kabiri menya ko hano ari iwacu atari iwanyu. Ukubyumva? Nta kindi wibagiwe. Icya gatatu ariko ubundi bitabyaho. Tuza. Eguka mbaze nkubwire. Eguka. Uri kubyumva? Tuza, amazi ntago akiri yayandi nabikubwiye. Umva, uri kunyumva? Nta gikombe nagiye gukubita mu mutwe aho burakera. Haguruka aho ngaho nkubwire ibyo nkubwira nigendere. Icya gatatu ntabwo wemerewe, sinongere kongera kukubona. Winerana iseseme. Asoni igihe kahere kavuga gagaze imere urumva umenya amazi urumva ubaye umugabo. Kankubwire ngumye aha ngaha n'iki gikombe nakigukubita mu mutwe. Ndaguseka nusubira inyuma utakinkubise. Ngumye aha ngaha. Ndaguseka nusubira inyuma n'iki gikombe utakinkubise. Nkwihorere. Nkwihorere se ubundi urankoraho iki? Icyo wankoze nta kindi wankoraho ngo byarangiye. Sister ntabwo araza. Sibyo? Amazi ni igiki se kiriya? Ntabwo arinjira mu rugo neza ko mwizeye ko azagutwikara. Njyewe? Ubwo rero njye nawe tumva. Njye nawe. We, attention. Winkoronge ko njye nawe. Winkoraho. Turongera guhurira mu yindi situation iyo ariyo yose. Ndagucumura. Sawa turabireba. Ibyo urimo urigira nawe ntabwo ubizi. Urimo urabwira nde ariko? Nazumva babwiye Viye. Ngo inde? Aho kugira ngo mbimubwire none nanjye nzakora icyo nshoboye mbikwereke icyo nshoboye myikwereke. Umva, ubibwiye Viye nahita ngaca. Wallahi. Sawa tinze gutaha noneho uhita ubona ibyo nkora. Zibeshye. Wowe nawe mwese ndi bubafatanye we. Ziba nawe. Uranzibisha se wowe uri igiki wa ngurube. Sawa sha. Nahise nijoro mbega urugo. Sheri. Urugo ziragwira. Sheri. Mbese ufite ko nawe utameze neza? Meze neza. Meze neza? Meze neza. Uru rugo se uri kubona meze gute? Urimo uramenyera? Uhabonye umuntu umenyera akabi. Akabi? Akabi nyine. Umuntu wambabarije umugore yinde Sheri mbwira. Byagenze gute se? Ahantu se ni habi njye. Abeho. Ndagukunda ariko urabizi. Aho urubyaro bwawe nsigaye mbona ntazi, sinzi umwiza, sinzi n'ubu kuri inshuro nabuze umuntu nyine. Chérie, byagenze gute? Simbabarira umbwire. Ubaze umuhungu wawe. Ubaze abana basigaye. Richard se? Richard? Richard nyakugira Imana. Arantuburiye se? Ubuzima. Ntabwo nari nzi ko nyine ibintu yankoze ari we wabinkora. Nari nzi ko nyine tubanye neza, ariko yantunguye. Yakubabaje, yagututse se, yakubwiye nabi? Ahubwo yanankubise. Umugore mwiza, byagenze gute ko? Ko n'amazi yankubise. Amazi? Akansukaho n'amazi, aruje gato ngo nkuremo n'ijosi. Ce n'est pas possible. Umbwiye ngo oya? Chérie, ntabwo ndi kubyumva neza. Umuhungu wanjye Richard nibyariye, njyewe njya kugushaka, urabizi twarakundanye, nabanje abana ndabicaza, ndabaganiriza, banyemera ko ngomba gushaka. Hanyuma? Kandi barakubonye. Ese byagenze gute kugira ngo bakumeneho amazi? Umwana wawe waramubyaye, waramureze, uzi imico ye. Njyewe wambonye nkuze, uzi iyo nakweretse nyine, wenda iyo nakweretse ntabwo uyizi, ariko ntabwo ari ngombwa yuko umuhungu wawe njyewe ansukaho amazi ankubite. Ese naba amaze iki hano? Mwana, ndamukorera iki? Ko nta muhungu wo muri uru rugo ukora hano yabanisha agaciro. Agatinyuka Wajya ukamubaza. mu bakobwa bose. Ujya kuvuga ati ba mukadata tuba umugore wawe yancometse, genda umubaze yakubwire, nanjye ubwo nakubwiye niba hari aho iwe yarakubwira ibye, nanjye nakubwira ibyawe. Oya, ibyo twarabiganiriye. Njyewe ibyo muri uru rugo bingeze aha. Oya chérie, oya. Hakiri. Ibyo ngibyo ntabwo oya, ntabwo ari uko nguko twakwereka ibyaha. Bingezaho ikirungurira. Wowe ihangane, sibyo? Wowe ihangane, uri mukuru, urabaruta, sibyo? Kandi ubarusha n'ubwenge. Si wowe- Kwihangana iyo byanze. Ese umugore Aho mukuru kugira ngo rero njyewe nzajye mu mugozi niyahure kubera umwana wawe, nagenda ugasigarana ubwo bwe n'abana bawe. Oya, Ubundi chérie, nabasanzemo. Chérie, ntabwo Yambwiye ko hano wakwiyahura, ari ntabwo iwabo, wakwiyahura. nzagenda nkabasiga, rero nzagenda musigarane. Chérie, nagusezeranyije ko nzakubera byose, kandi nagusezeranyije ko ntazakubabara. Simbibona se no kumena amazi ibintu byansezeranyije. Ihangane, njyewe mbanze nganize uwo mwana, menye n'iki cyatumye akumenaho amazi. Ihangane rero, ndumva ngiye kureba Richard tubiganireho, hanyuma amenye ikibazo gihari ukuntu kimeze. Uzi iminsi nihanganye ukuntu ingana muri uru rugo? Ndabizi, warihanganye kandi mba mbibona. Reka nanjye nagushatse nk'umuntu ko uzihangana. Kwihangana byananiye rero, ugenda nyine uzane ngirwa muhungu wawe muganire, mwanjwe ibyo mwanjwe. Chérie, oya, ariko wivuga nabi. Ndabizi uri umwana mwiza, sibyo? Ako kantu gato kaba bariya ni Nari abana. hazi. Bariya ni abana. Nahaze kubyuka buri munsi mva hayo habi hano nayihaze. Ngaho rero ihangane, ngiye kumureba, hanyuma tuganire, ambwire ukuntu bimeze. Genda. Hanyuma nawe uzatubwire. Ariko ihangane, uzi ko ngukunda. Ihangane kandi wongere kubabara, kamurebe, ndaje. Genda ujye ugenda nyine uzane iyo ngirwa muhungu yawe. Ndeba sinzi ibye kabisa. Se atangiye kunyangira umugore aka kanya? Ntabwo mbyumva ariko. Richard, Richard! Karaviye. Ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano tuganire. Shaka vayo hano, mon fils. Ndakwemera cyane. Umeze ute se? Musa, my father. Hanyuma se? Ni fresh. Bimeze bite muri uru rugo? Ibintu ni bane. Ni fresh. Avugisha ukuri. Ninde wapfuye? Keka atari ko ndi kubyumva. Hari ikindi wumvise kitari amahoro? Wimbeshye, mbwiza ukuri. Ibyo nzi ngewe, ibintu ni fresh, nta kibazo gihari. Mon fils, urabizi ndabakunda, ubizi ko ibintu byose tuba Ibyo twabanje turabizi. kubiganiraho, si ubizi? Eh. Hanyuma se byagenze bite? Iki cyabaye? Ko mwanyemereye yuko nshaka umugore? Ese si wamushatse? Ko nabonye ababaye, atishimye, atameze neza, bimeze bite? Yakubwiye ko ariko kamubabaje se? Mbwiza ukuri, nimwe tubana hano nawe gusa. Wasanga shari karande ziwabo zitangiye kumutera kano kanya. Oya, nta bya karande. Uriya mwana namushatse muzi, iwabo ndahazi neza ko nta kibazo yari afite. N'ibisekuru byabo urabizi se? Nta kibazo na kimwe yari afite, ahubwo Ajya asarasa. bimeze bite? Ndetse nimba Ndumva atangiye. narazanye agasazi. Okay. Yakubwiye ko ariko kamubabaje, wicara hirya no hino ndasa kunegura Wowe- umusaza twemera. Wowe mbwiza ukuri, sibyo? Nk'umwana nibyariye kandi ndakuzi. Njye Ndakuzi, hari igihe gito kijya kigera ugahinduka. Njye kano kanya shaka. kamubwiza ukuri. Reka turi guca hirya no hino. Ngaho mbwira. No kumbwira sinambaye nta makuru mbifiteho, maze mvuga Icyongereza, ndi kuvuga Ikinyarwanda kitari kumvikana. Gute se? Nta makuru mbifiteho. Umva nkubwire rero, ubundi mushiki wawe mujya muganira nawe nta kibazo? Cyane. Muraganira? Yego. Akakubwiza ukuri? Amubwiza ukuri, si ibyo ko nyine akenshi aba yagiriye mu kazi, kubera ko urabizi ko we atikorera. Kenshi na kenshi aba ari mu kazi, ariko turaganira bishoboka. Bo ubwo rero wanjye rero gutya nsanga arimo arakora agaswara muri saramanje, ariko mbona arababaye, afite agahinda gakabije. Oya, icyo ndi kuganira ni kucyumva ubwo gaze twamubabaje. Yego, wowe Richard. Bamaze gukoroga kano Wowe kanya? Richard. Ehe. Oya, nta by'uburozi, wowe mbwira ahubwo bimeze gute ko umugore namuzanye mumukunze mumwishimiye? None se kazi nkubwire? Si mwamunshimiye? Reka nkubwire. Yagenze Njyewe narabwira bite ati rero? Wazanye demu fresh, sinabwira ati waguyemo fresh, nagize nkuraburiza. Mva izo mvugo uba utangiye kuvuga z'abaraye imbere y'umusaza, ukavuga ngo amademu. Seri nyine nani kubwira ngo cya kintu cyakubereyemo ntabwo ko nta ribi, sibyo? Wowe ibyawe nawe ntabwo mbizi. Icyo nzi cyo ni uko hari umugore wawe, ari na mama. Hari ikindi se? Ndavugisha ukuri, nimuhamagara akaza hano aravuga ko nta kibazo mufite. Wamuhamagaye none se ninjye kandi yamuteje ikibazo kandi ntangiye kuba ikibazo muri runo rugo. Oya, ntabwo uri ikibazo, urabizi ko Nigendere. uri umwana wanjye. Nyine ntangiye Ujye heza. kubarambira nyine narambira. Ndagira ngo tuganire ikibazo gihari gikemuke, mumwiyumvemo nka mama wanyu, nubwo atasimbura mama wanyu atigeze ababyara, ariko kano kanya ni mama wanyu ubareberera muri uru rugo. Vie, njyewe narakurabwa, ndakubwira ati wowe kiriya kibebe ndabona ari fresh, gitaye mu mahudu nta ribi, wagitayemo se fresh? None ko utangiye kumpinduka sha? None se nkuhindu Utangiye kumpinduka kandi twarabisezeranye. Twumvikane noneho. Okay, nimba ntangiye guhinduka, mfite amafaranga yanjye, sibyo? Ndakuze kumanura ukuri kurana nanjye nigendere. Oya, ntabwo wari Umva, wakora utari okay, njyewe ntangiye, ubwo ntangiye kuba ikibazo hagati yawe n'umugore wawe, reka nigendere. Umva nkubwire, ugomba kuva hano muri uru rugo wubatse urwawe, nkamenya ngo ndagushyingiye, ngushyize mu rugo rwawe. Shyira abantu hasi, shyira abantu hasi, shyira agapira hasi, tutuze turubane neza. Nimba ari ibyo atangiye kuduteranya amezi 3 ameze muri uru rugo, muhamagare wangu uri kuntinzana ivira n'iryo Ariko rero Richard, namuhamagara nabi nkasanga ubifitemo uruhare, ukambora mbabarije umugore. Vie, wamuhamagaye? Umva, nanakwirukana ahubwo bikagira Ntabwo nkunda aho kugira ngo mbabarize umugore. Ntabwo nkunda amagambo menshi, Kandi muhamagaye. ubizi ko namushatse mukuru. Ah, wamuhamagaye bro? Chéri, ngwino hano nkubwire. Sha sanze. Chéri, bimeze bite se? Umeze neza? Urishimye se? Ndishimye hano mbabaye. None se mu kanya hari ukuntu usanze ubabaye, naririmbura ntumeze neza, umeze bite, byagenze gute? Ikintu naketse ntabwo ari cyo, nta kibazo ubu ngubu. Hari icyo utumva se? Ubu nta kibazo ufitanye na Richard? Mubwiza ukuri, njye nta kibazo. Uzi ukuri, umuhungu wanjye ndamuzi, naramwibyariye. Mbwira niba hari ikibazo mufitanye, kuko nabonye ubabaye. Mbwira. Nta kibazo dufitanye. Meze neza njyewe. Nta kibazo mufitanye? Meze neza, ntabwo mbi. Hari icyo utumva se? Sha, Rica, ngaho. Ntacyo utumva. Haguruka nganire nawe. Vie. Reka nganire nawe. Vie. Ntukajye untera sereri wangu. Turasubira, nta kibazo. Bamubwira ibintu bihagazeho. Aramubwira ntabwo ndi kumva ukuntu bimeze. None se iyi ni filime? Musigaye mukina filime hano, musigaye mukina filime, mwabaye abakinnyi ba filime kugeza kuva ryari? Kuva nakwinjira muri iyi nzu, icyo utabonye se ni iki? Mwakinaga filime? Buri munsi Munkina filime, turazibona, njye ntabwo nyiri urazibona urugo izo tuzabona. sinabimenye. Cyane rwose. Ese mu kanya umaze kumbwira ngo iki? Umuhungu wawe yanutse. None se ko nkubarije ahangaha ukambwira ko nta kibazo mufitanye? Nicare njyewe imbere y'umwana avuga ngo yamennyeho amazi, nese yari yanciye amaboko kurya njye nta bumumeneho. Oya, ariko ntabwo ari byiza kurwana n'umwana. Nyine si byiza, sinabyiza rero kuza kuguhangana nawe ngo njye nawe duterane amagambo ngo yamennyeho amazi. Icyo nzi ni uko ibyabaye nyine byabaye. Gusa nizere ko nyine ukomeje kwihangana. Nimba byabaye akaba angaragarije yuko nta cyabaye, ukaba uri kumbwira yuko cyabaye, byumvikana yuko uri gushobora kwihangana. Cyane. Urabizi ariko nawe ko ngukunda, jya wihangana nyine, abana n'abana, nakosa nawe ujye umukosora, hanyuma ukomeze wihangane, kubaka urugo niko bimeze. Nzakosora umuntu umenaho amazi unduke. Njye ndaguma muganirize, kandi ndabizi ko bigomba gukemuka bikagenda neza. Shyiramo imbaraga n'umuhungu wawe muganire, nababwira iki? Ahubwo uriya mushiki we niwe nanone ugomba kwitondera, uriya mushiki we Rero jya witonda nzamufasha kabisa. mwihorere. Umwifasha gute? Turi inshuti, mwihorere, nzamwifasha. Ako kantu kanewemo ubwoba, ariko ikintu cyo Oya, turi kwifasha. inshuti, nzamwifasha. Ese turi inshuti? Bisanzwe. Cyane rwose, nzamufasha pe. Ubwo ari ukuganira nawe mugakundana nyine nk'umwana n'umubyeyi, nta kibazo. Chérie, nyine urabizi ko mukunda, sibyo? Aho ujya ukomeza wihangane, sibyo? Si wowe umuntu wanjye se? Ngaho rero nyine wowe izo mu turimo, ngaho usubire mu turimo. Chérie, ndagukunda. Kandi ikibazo mu muhanda gikemura, nta kibazo. Byigaho nyine. Humura. Sawa. Reba ninde wicaye hano. Se wowe bite byawe? Kubyuka wicaye wicaye wicaye, unywa ibyayi, unywa ibiki, se nabyo ni icyo uri kunywa na? Wasoje kuvuga? Wirirwa wicaye ahangaha mu rugo rwa papa, nta kintu wakora ngo waje kuba umugore. Si umugore we nditwara nkawe. Waje cyangwa waje ukurikiyeho papa imitungo Ugiye kurya igicupa nk'umugore. Sha witwara nabi muri uru rugo. Ese uri kwarizwa n'iki? Ni ibiki bibaye? Ni ibiki bibaye? Wabubajije? Uzi ko vie papa ari he none? Sinabikubwiye, ntabwo nabikubwiye ngo ngiye kugukora. Ngiye kumureba. Akantu ufite uwo ujya kuregera njye nawe mfite. Ngwino urebe, ngwino urebe. Ngwino urebe, ngwino urebe. Reba baramutwe. Hamagara polisi, mwana, hamagara polisi, hamagara polisi. Mukubite, mukubite, mukubite. Hamagara polisi, umwana. Aba bana uzigiye maze. Use turahamagara polisi, duhamagare polisi, duhamagare polisi, tugire guteka tubanza. Hamagara ambulance, hamagara ambulance. Umuki? Halo. Reba kuntu nge narabivuze. Narabivuze ko zatuzana kabutinde. Ni ku bitaro. Mubanguke hano hari umwana ugiye, mubanguke mugire vuba kandi. Mpaka nkatwitse gake. Aho nawe wabigusukaho. Wanyisha. Umva ceceka wowe. Urafata umwana ukamutwika. Uzi uyu mwana ukuntu namubyaye bingoye. Reba ukuntu namubyaye bingoye. Uzi imyaka mbamaranye bagasa niko n'umutima wakusa. Nkubona mbona witonze umugore ukomeze. Nta n'usoni ngo karacekerera. Nuko ufite umugore muri kigero temewe. Ubundi wowe nagomba kugukubita. Umva umwanzuro wanyu. Nkagukubita. Umva umwanzuro wanyu nyuma tugiye gufata. Ibyo ni Ntadusohokere hano. Nanjye ushaka kumvugiramo? Nyine wasoje kuvuga. Ushaka kumvugiramo? Mbabarira nzakuriza. Ushaka kumvugiramo? Bereka ukuntu inama zambara. Ikibyarana cyawe cy'umukobwa abanza ugihoze ubundi njye uza. Uvuze ngo ngwikibya. Nukuvuze. Nukuvuze sha. Jya kureba igikobwa cyawe ubundi biri. Yes, ureba naje umva sha umugore mumwirukana nawe. Gira shaka ubutabazi bw'ibanze mu magambirasi. Reka ndebe ko ariko uyu mugore wagomba kuruvamo. Wowe wicaye hano. Gira wicaye hano. Kandi njye muzanira ibikapu. Uyu mugore agomba gutaha. Kandi muzanira ibikapu. Ihangane. Ariko buriya wowe ihangane urakira. Reka nze bumwitaho ndane. Ihangane. Ubundi nkawe aba bana uzi igihe namaranye nabo. Aracyari aha ngaha, fata ibikapu byawe. Fata ibikapu byawe. Fata. None uje umwikira abana ko akira ari papa. Ntacye batoye. Ntabwo ari uko nguko. Ubundi abantu ngaha. Mugende kandi gasohore. Uzi ko katumenyereye nta soni. Mana yanjye, neza babivuze ko azadukorera ibibazo. Mana ngo ubu se sisi azashakwa nande kamuhindanyije. Twagira ngo hari umuntu wari baramudutuna. Mana we, Mana ifashe azakire neza gusa. Ariko arigenge nawe ntazagaruka. Nta soni. None kubwiye nurebe nasize dukore. Muhoza ihangane urumva. Ihangane mukobwa wanjye uzakira kandi uzamererwa neza, sibyo? Ihangane. Nababara kumvura nawe ngo reko babara. Ni iminsi mike ugakira, None bikubwiye. Ita kuri mushiki wawe. Uko asa niko n'umutima. Uwo muri uriya mugore ntazagaruka muri uru rugo. Tubyize umwanzuro anagaruka mu bamfunga agaruka. Oya sha mukobwa wanjye ndamukunda ariko uzi kugira ngo angane gutyo ukuntu byamvuye. Twari twimereye neza. Sha ihangane mukobwa wawe. Wajyaga kuzana umugore wowe. Ihangane reka gusindagiza ko kujya mu nzu. Umumujyanye mu nzu muryamishe. Kandi wihangane urakira. So guys, abafana bacu, abafana ba The Mind TV Show, tube tubereyeho kubakorera filime zigisha, ziganisha umuntu mu nzira nzima. Iyi filime rero yari igamije kwereka Abanyarwanda ko abantu benshi mumenyereye ko filime ba mukase b'abantu aribo baba babi ku bana, ariko hano noneho biragaragara ko n'abana baba babi noneho kuri ba mukase. Guys, iyi filime rero irimo isomo rikomeye cyane, iragaragaza abantu bitwara kuri ba mukase ngo nuko ari mukase nabi, ko bakitwara neza bagahindura imyitwarire. Ababikunze mukomeje kudufana, mwandike muri comment niba mukeneye ko twazabakorera ikindi gice gikurikiraho, cyangwa nimba mukeneye ko igarukira aha ngaha nabyo nta kibazo, uburenganzira ni ubwanyu. Mwibuke gukora subscribe, share na like. Turabakunda cyane, bye bye.